Namakuru abantu benshi bari gukomeza kugenda batangaho ibitekerezo bitandukanye. Ndagira ngo kuri yo screen yawe uriho kureba abantu babiri ariko basa nk'abakoze mariage. Uyu musore yaje ku kazi aho umukobwa akorera, arangije mu by'ukuri aramufata ubwo akazi kari karangiye. Nyamusore afasha umugore we, arangije mu by'ukuri amushyira mu modoka nyine bari basanzwe batahamo, ubwo nyine akazi gasojwe. Reka bazegera imbere mu by'ukuri, imbere gato aturuke igikamyo cyahoreye gipakiye ibyo kurya. Ndagira ngo nyine bino bikamyo murabizi, abatuye mu Bufaransa benshi murabizi. Ubwo uyu musore n'uyu mukobwa bari mu kwezi kwa buki, ubwo nyine baragenda baswiturana, baragenda basomanira mu modoka mu muhanda. Ubwo nyine mu by'ukuri bari bamaze icyumweru kimwe gusa bakoze mariage. Umusore ajya ku kazi aho umukobwa akorera. Ndagira ngo abari mu Bufaransa murabizi cyane, ni inkuru yakomeje kugenda ibabaza abanyarwanda benshi, aba diaspora bari mu Bufaransa benshi barakomeza kugenda bagaragaza agahinda. Ubwo umushoferi nawe wari utwaye ikamyo yagendaga asiganwa n'amasaha, hari ku isaha y'isa 11:15 nyine amasaha yarakuze. Ubwo abantu bose baragererewe bari gutaha bava ku kazi, wa mukobwa nawe na wa musore nyine bari mu kwezi kwa buki, baragenda basomana baswituzanya, bibagiye kuba ari mu muhanda. Shoferi nawe ari kwihuta mu by'ukuri asiganwa n'amasaha. Ubwo rero reka azafatireho yongera umuvuduko wose awumariremo. Babandi nabo bari mu kwa buki bari kugenda basomana, barangariye mu by'ukuri mu byo gusomana bagenda bahana makeya. Ubwo wa mushoferi reka azagere kuri ya modoka empresa asigaje santimetero 15 gusa, afata fire bitinze imodoka itengama, ubundi mu by'ukuri ihita ikubita ya vatiri yaritwaye babantu nyine bari mu kwaboki. Ubwo umusore n'umukobwa ruko bagonzwe, ambulance zizaze gutanga ubutabazi zisange wa musore n'umukobwa bashizemo umwuka. Ubwo rero abantu benshi barakomeza kugenda bagaragaza agahinda n'amarira akomeza kugenda ashoka ku matama yabo. Kuri iyi nkuru ikomeje kugenda ibabaza benshi, abantu benshi ni ngumbwira ngo barakomeza kugenda bagaragaza agahinda n'amakuru. Abantu benshi bari gukomeza kugenda batangaho ibitekerezo bitandukanye. Ndagira ngo kuri yo screen yawe uriho kureba mu by'ukuri umusore n'umukobwa. Abangaba baturuka mu karere ka Rulindo, bari bamaze icyumweru kimwe bakoze ubukwe, baza kwerekeza mu Bufaransa, bari aba diaspora. Ubwo rero amakuru akomeza kugenda atugeraho ari guturuka mu Bufaransa nuko ngo impanuka iteye ubwoba cyane yahitanye ubuzima bwabo. Ni nkubwira ngo impanuka yahitanye ubuzima bwabo uze kubyumva impresa, kuko ngo uyu witwa Keti mu by'ukuri n'uwitwa korode ngo bahise bapfa bakimara kugongwa n'iyi modoka yari ipakiye ibicuruzwa hano mu Bufaransa. Aba diaspora ndagira ngo barakomeza kugenda bagaragaza agahinda n'amarira nyuma yo kumva ko mu by'ukuri mugenzi wabo wari umaze icyumweru kimwe arongoye cyangwa se akoze ubukwe yaje kuhita apfira muri iyi mpanuka. Umusore yaje gufata umugore we ku kazi ahakora mu Bufaransa, mu by'ukuri nyine amasaha yo gutaha yarageze. Umusore araza yatse imodoka ajya ku kazi aho umugore wakora, ariko ubwo rata nawe ngo yaravuye ku kazi, arangije mu by'ukuri aca i Paris ajya gufata umugore we. Azagere ku kazi aho umugore akora asanga ibintu byagenze neza, ubundi mu by'ukuri aramusoma nyine bari mu kwabuki bamaze icyumweru kimwe bakoze ubukwe. Ubundi mu by'ukuri ashyiranya umugore we mu modoka, barangije batse imodoka baragenda. Nyine ubwo bagenda baganira, abantu bari mu kwezi kwa buki. Ndagira ngo murabizi ukuntu nyine bagenda baswituzanya, donc bagenda baswituzanya bumva nyine icyanga cy'urukundo. Ariko ngo bagenda barangarira mu muhanda, wa musore agenda asoma wa mukobwa, umukobwa akamubwira uti watwaye korode twara imodoka tubanze tugere mu rugo, ibindi turaza kuba reka umuvumba, reka umuvumba, ibindi turaza kuba tubikorera mu rugo, mu by'ukuri tugeze mu cyumba aho turara ndu wawe uramfite, ibindi turaza kubireka kugenda usomerera mu muhanda, dore abantu bari kugenda banatureba. Ariko wenda ubwo muri ibihugu by'amahanga byateye imbere, kuba mu by'ukuri wasomana n'umukunzi wawe mu muhanda ni ibintu byezeho nta kibazo. Ubwo rero korode sinzi nyine n'abadayimoni niko navuga, agenda nanone umugore yamubujije aramubwira ati winsoma abanza utwara ugere mu rugo, ibindi turaza kuba tubikora tugeze mu rugo. Korode aranga, ikigaragara cy'ubushyuhe bwari bwamutashye. Ubwo rero afashe nyamugore we agenda musoma, ni kare no gutwara kuri vola. Sinzi ubwo hano muri leta yo mu Bufaransa ntabwo wanywa mu by'ukuri ibiyobyabwenge utwaye imodoka ngo ntabwo yanyweye ibiyobyabwenge. Ubwo rero arangije agenda asomana n'umugore we, niko bagenda barangara. Wa mukobwa nawe agira aho ngaho nyine arafatwa, bitewe nuko nyine nawe no muntu n'ubundi ni umugabo we banakoze mariage. Donc
bagenda basomana bose batwawe, urukundo rwabagize imbwa n'imbwakazi, nyine bagenda ninkubwira ngo bagenda basomanira mu muhanda uze kubyumva. Imbere gato hazaturuke igikamyo cyari gipakiye mu by'ukuri ibicuruzwa kirimo gusiganwa n'amasaha, nakubwiye ngo hari ku isaha y'isa 11:14. Cya gikamyo nacyo kiri kugenda gisiganwa n'amasaha, shoferi agenda areba arangara ku isaha areba, mu by'ukuri agenda afatiraho umuvuduko wose awumaremo. Reka ninkubwira ngo umuvuduko wose awumaremo ubyumve. Azajya gushiduka yageze kuri ka kamodoka ka Toyota kari karimo wa musore na wa mukobwa, Keti n'uwitwa Korode. Nuko rero mu by'ukuri azafate fire ajya kwisama yasandaye abaraba. Ninkubwira ngo imodoka isekuye abana b'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi uze kubyumva. Imodoka ibirabasekuye hahandi mu by'ukuri no kuba barokoka ntabwo byari gukunda, kuko iyi modoka yabagonze nabi yaturutse imbere, nabo mu by'ukuri bari kugenda, iyi modoka iza gufata fire igenda ikatakata. Nuko nabo baba babonye iyo modoka iri kugenda ikata, nabo bagenda bakata, ya satani mu by'ukuri babahuriye mu mukono umwe, imodoka ihitira bakubita. Ninkubwira ngo iyi modoka irabakubita uze kubyumva. Ihita iburira ibagonga iturutse imbere, ubundi mu by'ukuri nyuma yo kuburira hahandi za ntebe zose shoferi yikiramo ubwo n'umugore baho bari bicaye, mu by'ukuri bahita bapondeka ya kamyo n'ibiro byose ihita bicaraho. Igitangaje, bimwe mu byo bari bafite inyuma ntacyo byabaye, kubera ko iyi modoka yabagonze iturutse imbere. Nyine nabo bagendaga bayisanga nayo mu by'ukuri zibasanga, ibagonga iturutse imbere ihita ibapondeka. Ubutabazi bwagiye kuhagera bamaze gushiramo umwuka no kumenya ngo ninde nande bigoranye. Uretse ko nyine ari ukureba iyi plaque abo yari yanditseho baza ko babamenya, ndetse kandi ngo n'abana baturuka muri Rurindo. Uyu witwa Korode aturuka mu karere ka Rurindo, ngo yari amaze iminsi mike mu by'ukuri ingana n'icyumweru avuye mu gihugu cy'u Rwanda na madame we bari baraje gukora mariage. Ariko inkuru ikomeza kugenda itugeraho ni inkuru itari nziza iri guturuka mu Bufaransa. Benshi mu by'ukuri barakomeza kugenda bagaragaza agahinda kuri iyi nkuru y'abana mu by'ukuri b'Abanyarwanda. Babafate babageze kwa muganga, ariko nyine barabapima batangira kureba uko byagenze, ariko n'ubundi ubuzima bwo bari bamaze kubura. Ubwo rero niyo nkuru iri gutaha mu Rwanda ituruka mu Bufaransa. Ubwo witwa Korode na Keti bari bamaze icyumweru kimwe bavuye mu gihugu cy'u Rwanda, mu by'ukuri bakoze ubukwe. Ariko amakuru akomeza kugenda tugeraho aragaragaza ko bapfuye, ariko kandi mu by'ukuri n'imibiri yabo ikaba yapondekanye. Ninkubwira ngo iyi mpanuka yakomeje kugenda ibabaza benshi uze kubyumva. Abadiaspora bose ubwo ngubwo barakomeza kugenda bibaza icyabaye, mu by'ukuri byabayobeye bose, bikoreye amaboko. Ninkubwira ngo abadiaspora bikoreye amaboko uze kubyumva, bitewe n'iyi nkuru ikomeza kugenda ituruka i Paris mu Bufaransa ikagera mu mujyi wa Kigali, ikarenga Kigali ikagera Rurindo. Muri Rurindo ho bikimara kuhagera mama we azabyumve. Nyine urabizi ko ni uyu Korode niwe wari utunzi wabo, ndetse n'uyu mudamu niwe bari batunzi wabo, bafashaga iwabo kubera ko nyine bari abadiaspora. Ubwo bazumva inkuru bumve ngo umwana wanyu niwo kwa runaka bose bapfiriye rimwe, bose ubwo nihahamuka kugeza n'aka kanya rwabuze gica. Ninkubwira ngo kugeza n'aka kanya mu karere ka Rurindo rwabuze gica uze kubyo. Reka ndekeraho.